ariko gahunda ari ya yindi yo kubyuka kare mu bajya gushaka ku mafaranga abantu bibi byo kuryamira muri Kigali sinzi ko bizabahira mu minsi iri imbere kandi nta cyari gihari ubu ibintu byose byabaye imijyi kuva ngo imijyi ngo ni ngo turere twunganira Kigali ni imijyi yunganira Kigali ahantu hose habaye umujyi ubu ngubu rwose ndizera ko nta muntu udahaha uri mu cyaro uryo hasi mu mujyi ni uko wenda ari ukuntu najya gutya rimwe na rimwe mu ntanzi z'urugo waga ibintu bikagenda neza cyane tuje mu mvano yo kuri munsi ku itariki 16 ukwezi no kwa 11 umwaka wa 2024 na makuru menshi dufite agenda avugwa hirya no hino ku isi turaza kwibona hano iwacu mu Rwanda nyamuneka ntuze kujya kure dufite amakuru turaza kukugezaho isaa mbiri zuzuye turaza kwerekeza hanasta muri rasha ubwira ukuntu umusaza yari ahuye n'uruva gusenya ngira ngo musaza ufite igitinyiro gikomeye hano ku isi utavugirwamo ariko nyine isi n'isi ifite abantu nabo bakaze urumva bagize batya rero barahura n'uruva gusenya ariko manikira akaboko wari umugabo agiye asimbuka imfu nyinshi cyane nyinshi rwose na mbere y'uko intambara ikura bitangira yego no ayo niyo makuru turi kubona hafi wawe mu by'ukuri akomeza gukinga akaboko yego sha rero kubundikira mu ibaba rye kutubundikira ngo ni igitonyanga cy'imvura ntabwo gishobora kukugera ujya ubona ukuntu kagumaze twikira abana bazi imvura iri koko ni nkoko sha amababi irayabamba ukajya ubona urukundo inyamaswa zikunda abana bazo ugahura n'ikibazo cy'ikiremwa muntu noneho gifite ubwenge imana yahaye ubwenge kivutse ubuzima umwana yabyaye kikamujugunya sha murumva wari wabona inyamaswa njye mbona ukuntu inyamaswa irwana ku buzima bw'umwana wayo urimo urumva impyizi zishaka kumurya ikagira gutya ikenda kuyihitana uzajya ureba nk'imbogo njya nkunda kureba imbogo ukuntu zihangana n'intare muri pariki niba ari iy'Akagera niba ari iyo muri Tanzania ariko ukabona zifite urukundo ujya ubona ukuntu agaca iyo kaje gufata umushwi kagira gutya kakarwana kakagwikaguruka kikaguruka ifite amabwiriza nubwo itagera kure byose rero ni ibintu byiza cyane bimeze neza hanyuma muri karitsiye muherereyemo mumeze mute muri karitsiye duherereyemo bwakeye neza ni amahoro rwose turakomeye nta gikuba cyacitse buri ubyutse ngo umuturanyi ni amahoro abakozi tubaramutse mumeze mutatu tumeze neza ntekereza yuko rwose nta gikuba kidasanzwe kiba cyacitse kereka wenda ahandi ho hari uko byagenze kuko ntabwo hose tubasha kuhagera buriya muri karitsiye tuyobora mpuye muri umukecuru ufite imyaka nk'imwe za 81 bityo ukuze rwose ukuze ugenda umukecuru wase se wahandi wanyine ngo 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 ngo
Ire. Haritatu ire ni teka. Ariko nimwe muri izo. Ni umwe uyo babagaze. Hmm. Si ire.
ikibazo nohereza gutya amahera bakanyera oya barayigura ko nsanga byareze pe nsanga byareze birera nabonye umuntu ibyifumbye ndaza bamugabo ndakumana ukuri imana igicumbi yagize gutya ifumbira barayiriye n'ubu n'umuntu uzarya ibintu by'umuturage pe nusanga ahantu barimo kumucira urubanza uzamubwire ngo warakosheje ariko bakubabarire ifumbire sha uzi ifumbire ndaza kumugeraho ndamwibikiye ngaye nguko rero ni uko bimeze tugiye guhera mu ishyaka warabonye UDPS cyo muri Congo niba hari nkuru yakekeye bano bagabo bo muri Congo iri ni ishyaka riri ku butegetsi muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo uyu nguyu nta bindi turayigeraho iyi ngiyi nayo turaza kuyigeraho uriya ni umuvandimwe nawe nawe turamugeraho ngo muri DPS iri shyaka riri ku butegetsi nyine rihari umukuru wabyo ni Kizito kuko niwe perezida uri perezida ni Kisekedi navuga ntise uwaba arimo avuga ibi ngibi yaba yirengagije yuko iri shyaka ari naryo ryatsinze amatora kandi noneho ryatowe n'abaturage ubutaha kuvanga amatora niwe uje guteza akaduruvayo noneho nk'umwiryane umva se u Rwanda ubanza niko rwanda shaho natwe twaragowe ishyaka riri ku butegetsi urumva DPS muri Congo murumva rirashinja u Rwanda kuba ari rwo ruri inyuma y'akajagari kamaze igihe kavugwa muri iri shyaka narayiho akajagari n'akaduruvayo mu ishyaka riri ku butegetsi bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo abanyekongo si bo bitorera iryo shyaka none se u Rwanda rurateza akaduruvayo muri iryo shyaka rufite abambari bari mu butegetsi none se u Rwanda rurateza akaduruvayo n'umujagararo ruri kubikorera i Kigali hanyuma bikarangirira i Kinshasa hanyuma byarangirira i Kinshasa bikaba byageze gute iyi ni nayibonye ntekereza n'akajagari karimo barwanira mu nteko batongana bagira bate none se u Rwanda ni rwo rwabwiye ishyaka riri ku butegetsi riti gira nawe mwisenye imitwe yitwara gisirikare kuko nimuramuka mwisenye igihugu cyanyu kizaranduka none se u Rwanda buriya rero bamubwira ngo abagabo ngo bararya ngo bikagira uko bigenda ntabwo bivuze ntabwo mbyujuje reka mbyihorere ariko twese turi abanyarwanda sibyo tubanze turebe uko repubulika ya demokarasi ya kongo yubakitse icya mbere iri shyaka riri ku butegetsi ni ishyaka rimaze imyaka myinshi riri ku butegetsi myinshi ku butegetsi nyinshi cyane ndumva nta n'irindi shyaka kuva iryo riyobora hariya ryonyine nta muntu urigomeka ku butegetsi ngo aze afate igihugu mu makuru mperuka urumva keretse niba wundi ya shapitire narayisimbutse ujya nkunda gusoma ikaba yarabereye iyi ni ubundi keretse niba wundi narayisimbutse ariko iri shyaka ni ryo ryayoboye kiriya gihugu kuva ngira ngo tutabona repubulika muri 1960 ubundi muri bino bice iminsi iba yegera imyaka iba yegeranye mirongo itandatu na rimwe itandatu kabiri na Burundi n'Uburundi ubwo bigenda gutya abantu b'ubwanda igitondo cyiza cyane banyabona basebo
abantu bari hano bitacyo batera turabaramutsa cyane abantu dushobora kuza gutembereza uri murongo nuko iri cya karambere mu kintu kitakaduruvayo umwiryane kutumvikana byose bashinja leta y'u Rwanda ariko icyo u Rwanda barabihorera bakomeza bakavuga u Rwanda rugakomeza rukiteza imbere bakakomeza bakavuga u Rwanda tukubaka ama etaje ageretse tukubaka stade ya mbere ku isi ntayo bagiye ntayo stade bagiri kinsha se niya yindi yaguyemo abantu cyajya mu giterane cya wa mugabo bafite stade yitwa stade de martyrs irayishaje muri za mirongo ine ngaye koko rero ibyo ni byo biva muri iki cyaka riri ku butegetsi hariya i Kinshasa ariko tubanze turebe iri shyaka ririmo rigizwe n'abanyekongo ndahamya neza ko nta muntu wavuye hanze ya kongo arijyemo waje muri iri shyaka ukibaza uburyo igihugu gishobora kototera ikindi ariko noneho binyuze mu ishyaka riri ku butegetsi kongo ivuga ko u Rwanda arirwo ruri guteza ibi byose mu ishyaka riri ku butegetsi ahubwo ubutegetsi bwa kongo bwaba burangiye yashyize no mu ishyaka bwaba burangiye yageze mu ishyaka riri ku butegetsi ubundi ikintu cy'ishyaka ni ikintu gikomeye nicyo kiba kibumbatiye byose by'igihugu ejo bundi twagarutse ku mashyaka ayoboye hano muri east africa twafashe uganda dufata chama cha mapinduzi muri tanzania dufata CNDD-FDC icyama cya mapinduzi ni ya tanzania uganda ni NRM dufata CNDD-FDD yo mu burundi haratwara haretse dufata umuryango FPR inkotanyi uyoboye uyu munsi ibyo bihugu byombi ibyo bihugu byose afite ukuntu yubatse ibihugu byabo afite ukuntu yubatse ibihugu afite ukuntu abaturage bajya n'abanyamuryango babayeho kandi bose basenyera umugozi umwe kugira ngo bubake igihugu nubwo atari byose ariko byanze bikunze buryo ishyaka riri ku butegetsi rigomba gukora uko rishoboye abaturage mu gihe nta rindi rizarisimbura ariko se bigenda bite kugira ngo ishyaka ricike mu gice nta kindi burya ngo umugani ati imigani y'iki gihe hagiye usanga yarahindutse hari n'ubwo uyivuga ugasanga ukomerekeje abantu ugasanga uramuvuze agahinda kakamwica ngo wanyinge pe ariko nta kindi amashyaka burya agira amafaranga agira ibikorwa bitandukanye biyinjiriza amafaranga iyo habayemo rero kutumvikana mu ikoreshwa ry'iyo mitungo akenshi ahenshi niho biva utagira ngo ni n'ahandi nta handi na bandi baba bashaka bakavuga bati umaze igihe kirekire reka tugusimbure abareba za nyungu z'umurengera urumva wenda umwe muri bo cyane cyane uri ku butegetsi bavuga ngo yigwizaho si byo bakareho bahera ariko ubundi amashyaka azi icyo ashaka inyungu iva hejuru iva hasi ijya hejuru ubwo ndavuga ku muturage kuko byose biri hariya biriho kubera umuturage abaturage nabo barishyizeho bagashyiraho komite kurinda kugeza ku rwego rw'igihugu ariho bataramo umukuru w'igihugu bagashyiraho ibyo bikorwa remezo byose bizinjiriza iki amashyaka ndashaka ko tuzakora icyegeranyo cy'amashyaka akize ku isi ntibizagutangaza usanzwe n'ishyaka ryo muri afurika cyane cyane y'iburasirazuba gusa hari igihugu kimwe kitagira ishyaka riyobora ubutegetsi ntacyo keretse iby'ubwami n'abami aho ntawe tuzajya tuzagera tugeremo muri za handi kuko waba undi watsinze ejo bundi amatora urumva n'abademokarate tubarebe tuze turebe amashyaka twibane muri kano gace k'iburasirazuba bw'isi maze urebe n'ibyo bihugu ukuntu byubatse urebe n'ukuntu ubukungu bw'ibyo bihugu bigenda bizamuka kandi vuba bigaragara amaso ya buri muntu wese
ubundi dore kimwe cya mbere gituma parti politike zicika mu bice cyangwa se zikazamo kutumvikana kwa hato na hato. Icya mbere bishingira ku banyamuryango, abanyamuryango iyo batavuga rumwe buri ntawe uza hanze ngo abavangire. Icya kabiri ni ibyo abanyamuryango babona bitandukanye bitandukanye batabona kimwe, batabona bakayivura, batabona kimwe. Ushobora kuba ushobora kuvuga ngo iriya kamera urabona ari umweru ukambwira ngo ni umukara, kandi kuko nakubwira ko ari umweru kandi ubona neza ari umukara nta kindi. Ibyo rero ntabwo mbivuge, uvuga ngo mu bari mu ishyaka riri ku butegetsi hari abatumva politiki imwe na perezida cyangwa se n'inzego z'umutekano, ariko pe batumva politiki imwe gute ariyo bashyiraho umukandida? Urumva umukandida mushobora kumushyiraho mukurikije imitekerezo y'abahari mu iyamamaza, ariko yamaze kugera ku reka nkwereke rero biriya bitekerezo biriya perezida none se ntabwo byahindutse kisekedi yabize biriya perezida yarabikoze kimwe na bimwe ariko itakoze perezida wiyamamaza biriya bintu abavuga ntabwo ari ibye, ibyo byavuye mu ishyaka none ko hari ishyaka ni imigabo n'imigambi urumva y'ishyaka. Ariko ntabwo tuvuga tuti iyo perezida ari wiyamamaza tuvuga tuti imigabo n'imigambi, imigabo n'imigambi ya kisekedi, imigabo n'imigambi ya Trump, imigabo n'imigambi ya Putin. N'ubundi abari hariya ahagarariye ishyaka rye ryamutumiye byose abavuga iyo akoze nabi ni ishyaka riba rikoze nabi, iyo akoze neza batora ishyaka batora ariko ntabwo ngo ngiye gutora Chadema, ngo ngiye gutora CCM, ngo ndatora umuntu nyine uhagarariye iryo shyaka niko bigenda n'ahari Kongo niko byagenze. Ahubwo reka imigambi tuvuga izaba bitunze neza ifoto y'umukandida iba iraha n'ikirango cy'ishyaka ntabwo mbihaka, ntabwo mbihakana cyangwa se ari ishyaka ryonyine rihaga se bidafite umuntu urihagarara n'iyamamaza kwa mushyizeho kuko abantu babonye gutora ishyaka kandi ishyaka rigizwe n'abantu benshi niyo mpamvu hari n'umuntu umwe urigaragara watanzwe nk'umukandida. Izo rero konfuride niyo mpamvu nta shyaka rijya ritanga abakandida bangahe babiri n'umwe bitora umwe babona ushoboye uzahagararira abaturage kandi adasuzumira yeyesi wajya guhagararira abaturage usuzumira ushobora gususumira mu bitekerezo reba gususumira ntabwo ari ukugira gutya yego byose ni isusumira uri muri umwe ujya hariya sipiriti ukajya ugira ngo urimo nko kuyisoma iri ku gishushu uhagaze aha ngaho ukagira ngo ntabwo urimo kubibona neza urumva ushobora kubibona neza ukabyirengagiza ariko igihe cyo mbona cyo ntaho ntabwo numva ko mu Rwanda rwinjiriye ishyaka riri ku butegetsi. Ese ubundi wakoze izo raporo wakoze iyo ripoti yayikoze ashingiye ku visi perezida bamwita visi perezida visi perezida w'ishyaka yitwa Auguste Kabuya none se yabitangaje ashingiye ni umunyamabanga mukuru arakaze umunyamabanga mukuru w'ishyaka abakaze n'ibyo turabyumva abantu barabimuhira ariko se fakti igaragaza ko u Rwanda ari rwo gucamo ibice ishyaka riri ku butegetsi muri Congo ni iyihe? Hari raporo ugeze ubona zibigaragaza nazo barabyivugira cyangwa se n'izo raporo niyo zaba zihari? Iyo sondaje yaba yarakorewe he? Barabaye abari imbere mu ishyaka barabaye abaturage ubundi abaturage komunikasiyo y'ishyaka rya Congo n'u Rwanda abaturage abanyamuryango nibo bakagombye kuba babibona nabo bafite n'igisirikare buryo bafite n'iperereza none se igipolisi kiba kiri mu biganza wenda hari umuturage utamenya iby'imikorere y'ishyaka wowe rwanda mubona ngewe ukora ibyo niriya saa sita najya naryama n'ibyo nkeneye ibindi n'ibindi birashoboka cyane kuko hari n'abatazi amashyaka bayoboye hari n'abatazi akamaro k'ayo mashyaka n'uje kuba ufite se
perezida w'igihugu cya Buramuzi ariko njyewe ntabwo bize ntabwo nari mpari hari n'abataratoye badashishikajwe n'amatora bashyirwa no kwiteza imbere barahari benshi ntuzi ko hari abataratoye kubera imirwano yabaye hari n'abatarabashije gutora kubera imyivurumbagatanyo yabaye ku masite y'itora uwo ni umugayikoreye cya orudinateri wumva ko bitahasi agasanduku k'itora akagatahana ugusubira abandi bagatorera muri karitsiye ngaho mbwira ukuntu u Rwanda rushobora kuba ari rwo nyirabayazana n'ibyo byose kandi ibintu byaratangiye no mu gihe cy'amatora hashize igihe kingana gito amatora arangiye ibaze nawe wa mugani nubwo bimeze n'ibivugwa muri iryo shyaka akavuye ngo karimo baragashinja u Rwanda ariko genda Rwanda urumva u Rwanda rugiye kujya rutega ibitugu reka ntabyo tuzatega rwikorera imitwaro y'abantu bose tukiri hari emu 23 umutwe uharanira uburenganzira bwabo ivuga ko yirengagijwe mu masezerano ya Angola yashyiragaho agahenge ngira ngo urabyibuka umuyobozi rero w'umutwe MUVENITRUWA bwagaragaje ko bwirengagijwe mu gufata umwanzuro wo guhagarika imirwano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ku ntambara ishyamiranyije rero uwo mutwe n'ingabo za guverinoma ko batangaza agahenge pe nta kintu bita agahenge gahenge kagatangarizwa muri White House kagataha mu mitima y'inyeshyamba n'ingabo za leta urumva baravuga bati ibintu byose byarirengagijwe byarashyizweho biravugwa turabyumva ariko ntabwo twakwemye kuvuga ko ingabo za leta zidutera ariko tukirwanaho ntabwo se MUVENITRUWA ntabwo ijya ibatera hari ibyo urumva se MUVENITRUWA ntabwo ijya itera ingabo za leta oya kuhakamira se umuvugizi wabo none se hari ibyo bigeze bavuga ntabwo se ingabo za leta zarya ijoro wumva bavuga ko batewe bakira bituzuye ntabwo se ingabo za leta ntabwo se MUVENITRUWA yaguteye ni rimwe yibashyizeho agahenge ariko nyishyamugura kuba kuba yibashyizeho agahenge ijya ku gahenge uransetse MUVENITRUWA yo kuki utatekereza yuko ushobora kugira uruhare uyu muntu uhamagara inzego kandi ubu ngubu arimo arareba arakubwira ngo aza kumusomera muri iki kiganiro ujye ugasomera abakiri kuri ntihakajya hari umuntu ushaka kubyuka ateze satani mu kiganiro none kuki abantu babese bahamagara bakuru uzarebe ko hari umuntu umuhamagara kandi telefone yanjye niyo bahenga ikiganiro kirangiye saa tatu bakatubwira bati teyo twari tubakurikiye kandi cyane iyo emu 23 ivuga ngo angora ariko purense ko atabuduhana ivuga ngo wambaye ingofero angora ko birengagije amasezerano avuga gushyiraho agahenge cyangwa se guhagarika imirwano ngo barakwirengagije ewe MUVENITRUWA bakoze iki kugira ngo iyo mirwano ihagarare bose bakomeje kunda abaturage babo barinze abaturage bose n'inzira bari gukoresha kurinda bose n'ubundi bari mu rugendo igice igenzura niba bari mu kimeze neza niba bari mu rugendo nibakomeze urwo rugendo bagere ku cyo bashaka bavuga ngo bahagaze abura ntabwo ari umubyeyi wabyaye MUVENITRUWA abura ntabwo ari umubyeyi wa 2023 abasore babyumve niba wowe unaniwe kwiyunga n'umugore wawe witegereza ko ari umugore abimuhana sibyo akimuhana akazi kuri isi uyu munsi MUVENITRUWA nawe washobora kuba afite ikibazo ntacyo barwana ariko uyu munsi ntushobora kumenya icyo barwanira oya kirahari uretse gato bivuga ushobora kuba agiye kwiga mu magambo ariko mu bikorwa ntabwo ariko mu bikorwa wagira ngo bakore gute mbere kuba rwego ameza abaye angahe koboneye nanga aje bavuga yuko ikintu kibaza ari ugukuraho ubutegetsi bw'ikinshasa ariko abantu bangahe baragira ikinshasa ryari hashize igihe kingana gite barusha imbaraga igisirikare cy'igihugu bajirisha gute kandi ari bakeya n'ibikoresho utwo babarwanyije batwakinye uburo bwinshi ntibugire umusoro ariko aho utagira ni bakeya kandi beza ubaduguye n'amazi menshi ni bake kandi beza
twatangiye ingero z'imitwe yitwara gisirikare yarwanya ari bakeya kandi bagatsinda bagafata igihugu. Ndabwira urugero rw'uheruka muri Afghanistan abatalibani, umubare wabo wari muke ugereranyije n'ubwinshi bw'igisirikare cy'igihugu. Oya, none se urajya kure, urajya kure kubera iki? Urimo urajya kure hirya iyo ngiyo muri za urugero rw'uheruka ruheruka ruheruka mu myaka ya vuba none abatalibani bafashe ubutegetsi mu minsi ishize. Oya, yego, abatalibani mbona ahereye cyane ngo abatalibani nta gihe kinini gishize. Ujya kure nta gihe kinini gishize, sibyo? Kuko n'imyaka ibiri ndumva itarimo. Ariko kiriya gihugu ni kinini, kuvuga ngo icya mbere cyo nabwiye bashobora kuba bafite umubare muke w'abasirikare, reba ukuntu bangana, urimo urumva, ureba agace bamaze gufata ukuntu kangana, gusiga abasirikare bagomba kurinda abaturage baho bafashe, gushaka abandi basirikare bakomeza imbere gukomeza kugenda za Joseph Kabila yafashe ubutegetsi afite igisirikare kikubye kabiri cya Kongo. Kabila akafata igisirikare nubwo yari afite izindi mbaraga andi mpamvu ku ruhande. Yagifashe aya maboko nyine bavuga ngo yagifashe, si uwagifashe, ninde wagifashe? Kwasha abantu gusa aho Kabila yakuwe akaza akinjunga umuntu wahamukuye, rero umuntu wahamukuye ubu hanyuma bakaba babona ntacyo bafite kiri kare babirwanaho birya bakimara. Bafite izo mbaraga ariko zindi ziva hanze, nta handi ntaho wari uri umuntu nta muntu uba umusaza nta sapoti ntayo, n'abantu birya bakimara. Urimo urumva icya mbere cy'inyeshyamba ntuzi muri kugura imbunda, ntabwo rero urabona kuri marishe hahandi bagura bya bindi bya rokete wabibwirwa n'iki se? Nababona ku isoko kuko njya mbona abantu urimo urumva kandi bakazana intwa, urabona muri nizo badagura za drone handi babajya bazibagurisha bashaka bazitumiza rega inyeshyamba ziba zifitanye amakoperation n'ibindi bihugu. Rero inyeshyamba itagira indege yatuma nta bihugu ziri iki gikiri inyeshyamba, umbwira ko izo nyeshyamba zabura intwaro gute, zabura izo ndege z'intambara gute, kandi zikorana n'igihugu gifite uburenganzira bwo kujya kugura ibyo bintu. None ko batagira indege MV3 nubwo bafashe kwa avansi natangirwa n'iki ko ntayo bafite? Mura nibuka intambara ya mbere ya Kongo kugira ngo bigere Kinshasa byatwaye igihe kingana gito? Nta gihe kinini cyane byatwaye, kuko abarwanaga mu ntambara ya mbere Kongo bari bazi icyo bashaka, bazi n'icyo bakurikiye. Aba rero niba bazi icyo bashaka, bazi icyo nibura harimo iki ibikoresho bigendera udukoresho two mu kirere, udukoresho two mu kirere, abana bafite intwaro zihana n'ibyo mu kirere bazi barazihamira bakazisama cyangwa barazihamira zishwanyagurika, nta kibazo ntizishwanyagurike. Urimo urumva hoya izo ngizo bazatse igisirikare cya leta, aba bafite ubushobozi, aba bafite ubushobozi bwo kuba bafata izo ndege urimo uvuga. Ntabwo bibiri na cumi na kabiri kuki batagenda ingoma? Bibiri na cumi na kabiri bafashe ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Goma, si byo? Bararisayininze basubiye inyuma kubera ko bashukanye, basubiye inyuma barengera barashukika, siko byagiye? Asa ngo ubungubu ngo niyo byavugirwa hahe ngo bizabagora none no kugira ngo bongere bagire igoma bizabahinda kandi kandi mbwira ngo baregeranye. Oya, ariko baregeranye uyu munsi ntabwo MV3 ikwiye kwijundika leta ya Angola ngo mwaranze ngo kubahiriza kubahiriza kubahiriza, ntabwo nimubahirize. Niba ubonye yuko Angola byayinaniye wowe ukaba wari ufite urufunguzo rwo kugira ngo ugere kuri ayo mahoro arambye, bwo kugira ngo ugere ku cyo ushaka, kubera ko utarimo kubikora urategereza kimuhane. Urugero rwa hafi, urugero rwa hafi, ejo bundi twagarutse kuri generali jenerali majoro Rurangunda Batware Mihigo, we ubwe yarivugiyemo ibibera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ntaho bitaniye na jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Amapanga areberera ibirimo biraba, ndagira ngo ntumvishe yuko kandi uranabizi ko jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda yahagaritswe n'abanyarwanda bake, nta munyamahanga bake wavuze ngo ndaje bainitiative bakaza bakabohora igihugu. Nubwo muri abo banyarwanda bahagaritse jenoside bakabohora igihugu, harimo n'abanyamahanga baje gutanga umusaruro. Ako ni igihugu iki gihugu ntabwo cyari gifite n'abafaransa cyangwa bari bahari, uyu makenga yari aho
Sibyo yarahari Sultan Munda yarahari Ndabarimo Uri kumva aba bose sabanyere ko baje gufasha abana b'abanyarwanda kugira mu Rwanda ruve mu cyoko rwari rurimo Bano bantu impamvu batacura kuva ku izina bamaze babaye mu ishyamba igihe kirekire babaye mu ishyamba igihe kinini makenga yajoininze ingabo za APR mu rugamba rwo kubohora igihugu yinjira gutya Uganda gutya tabaza sinabo gusa ari n'abandi basirikare benshi twavuga bari mu M23 bagize uwari kugera mu Rwanda rw'ubuhoro ari n'amateka ntawe utayazi impamvu ndayumva yo kuba mu 2023 irwana pe ndayumva n'umwaka bahita yumva mugani wa His Excellency Paul Kagame yaba afite ikibazo kubera ko barwanya uburenganzira bwabo barwanya ubusugire bwabo nk'abakongomani ariko niba koko barwanya ubwo busugire bwabo nk'abakongomani niba koko bashaka ko repubulika ya demokarasi ya Kongo iba igihugu gitekanye niba koko babona ko imiyoborere y'ishyaka riri ku butegetsi ya perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo atari nawe gusa kuko n'abamubanjirije ndahera kuri Laurent Désiré Kabila ntakubitaho Joseph Kabila nkagera kuri uyu nguyu nibishaka wenda se nansubira inyuma gato kuri nyakwigendera Mobutu Seseseko kuko umunsi abanyarwanda bavuga iki Kinyarwanda uba ugeze hano ntabwo wabasha kubatandukanya n'abakongo aba ni abanyarwanda kumva ikinyarwanda cyumvikana kandi cyumvikana bavuga ikinyarwanda neza si byo hari ahantu njya njya si byo no muri Congo no muri bihugu twegeranye nka Uganda ugasanga baravuga ikinyarwanda umva nta kibazo na kimwe bagatera siteri bagaca imigambi ibyo byose nta kibazo na Congo rero bavuga ikinyarwanda none abavuga ikinyarwanda ni benshi ni benshi ni benshi ni benshi cyane ni ibaze masesi yose murumva fata za warikari bavuga ikinyarwanda Fati mu mahano hano hirya hano ikinyarwanda ukomeze ugende bose bavuga ikinyarwanda kuvuga ngo abo bantu rero uzagira gutyo ubiyomoreho ngo bigukundire bizagorana ibi ni amateka hari strategi cyangwa se ingamba M23 yatangiranye i Rwanda gusera zo uhagije ntabwo zikiza uyu mutwe washinzwe 2009 ntabwo turi 2024 imyaka 15 ntishize umwana wabutse icyo gihe umwana wabutse icyo gihe arangije secondaire barasiga batangiye bafite imyaka mike ntabwo 15 15 hateri ndara cyangwa ntabwo yatwita ntabwo ntikize nta mwana w'umukobwa ubona utwite afite iyo myaka yahuye na bya bigabo by'ibigizi bya nabi by'ibigizi bya nabi na 12 barazitwite ariko iyi M23 icyambere ni umutwe wubakiye ku bumwe ni umutwe wubakiye ku bumwe ni intego ya mbere ubona intego ya mbere namba ya kabiri icya kabiri ni umutwe wubakiye ku kutarobanura nta vangura nta vangura icyo ni ikintu cya mbere gikomeye kurusha ibintu byose icyo ni ikintu umuntu wese akaba avuga ati ndashima ko ari umutwe utubakiye ku ivangura ukomeye na nimero ya gatatu gatatu ndabivuga nk'ubungubu bihita bigenda kunganira bafite icyitwa military motivation muri bo ubwabo muri bo ubwabo byaba hari ibindi biva ahandi ntabwo bindeba njyewe ariko icyo nzi cyo bafite uko gukorera hamwe muri bo nk'iki gahunda yatujyanemo ivuga mu kinyarwanda rero bafite gahunda yatujyanemo ikindi bafite icyo nakwita nka community yo kuvuga ngo ariko umukongomani uri Rucuru umukongomani uri Masisi uri Walikale uri Kinshasa uri Goma ni umukongomani ubundi ako kanya ka kandi bita ubumwe ubutarobanura ariko ubumwe bwabo rero iyo tugeze ku bijyanye n'igisirikare mbona ni ikibazo
none ajyanwe igisirikare cyose kijoininga mbona mu kibazo inyeshyamba ubundi se hari isiga isiga ye M23 inyeshyamba nta n'indi siga ye niyo yatumwa katimu spiriti n'imwe umwuka n'umwe bahumeka nubwo bagomba kubona amahoro n'uburenganzira bagenerwa nk'abakongomani ariko kumbwira ngo mwarwanye mufasha wa rikari ngo murayirekuye mugeze ku marembo ya Goma ngo musubire inyuma barake barasutse ngo turemera abagize uyu mutwe bamwe bari gushyirwa mu ngabo z'igihugu abandi abandi bagashyirwa mu nzego za leta abandi bakajya mu buzima busanzwe ndabyemera murashaka amahoro n'ibyo ngibyo byose mubikora kuko mushaka amahoro ariko uko bibaye inshuro ya mbere ntibigire icyo bitanga Kabila yabahenda mu bwenge buriya Kabila yari umuhanga yari azi amayeri menshi yo kubana n'inyeshyamba kandi biteza akaduruvayo ntayo yarababwira ntayo dore uko bimeze dore uko biri kubona amayeri ahenda ngo ndemera ko duhuza ingabo byabaye muri senede pariki hanyuma biza kugera ko bahuza ingabo biza kugera gusa nari maze urabona abatwara abakuyobora batayitiriye mu ishyamba biza kugera gusa kuko siko ntaganda baje gusura inyuma atakiri ku butegetsi nyuma nibwo byagiye bicika mu cyenda siko byanakomeye bagurira n'amazi guca akanya n'abareba nari ntabwo kumenya gusoma no gukurikirana iby'imirwano ariko so icyo rero gerira warfare ya M23 yagakwiye kuba ifite icyo nakwita conventional tactics iyo taktiki ubundi ntibwo navuga bikunda kubaho mu mupira na taktiki ndetse na tekinike mu gisirikare mu gisirikare nyine tuba dufite ibya tekinike no mu gisirikare ntibamurumva ntabwo nta hantu hatagira ibya tekinike haba hanga mu rugamba uko byagenda kose hakaba n'abandi bashobora kuza nyine aho ngaho gutyo hari abashoboye gupanga urugamba urumva hari n'abandi bashoboye bajya kururwanya hari n'abandi bagomba gucunga disipurine militari urumva disipurine ku rugamba ukuntu imeze rero urumva ibyo bintu byose biri hariya kukinyuza ku kibuga kimirwa nibyo njya numva ariko nibyo njya numva ndagira ngo hari aho narwaye njyewe rero nsohoka nanzura kuri iyi ngingo nanzura kuri iyi ngingo uti bavanze rwose ntabwo n'umunsi n'umwe nta na rimwe angola izigira yibaruka M23 izigira yibaruka abakongomani ntabwo bishoboka ibi ni bigomba gukemura abakongomani mwebwe ubwami aho ni umuntu wo gukemura ibyo bibazo icya kabiri ari nacyo gikomeye mu gihe mwumva ko leta yatannye mu gihe mwumva ko muri mu kuri mwirambiriza ku biganiro bya Nairobi mwirambiriza kuri edisiyo ziheruka z'i Bujumbura mu Burundi mwirambiriza kuri edisiyo za rubanda mu minsi yashize byakubise igihwereye ubu ni uburyo izakurikira ni uko bizakomoka nka voka bikameneka zihiriye rimwe mbisi voka mbisi irahanuka igahita imanyagurika nicyo gisigaye ibi ngibi babwira ngo sadeke yaraje sadeke kiri abarwanda ntabwo sadeke ishyigikiye M23 sadeke irabarwanya ku ruhande rwa leta kandi iyo angola murimo muvuga nayo ibarizwa muri sadeke ibarizwa ariko se murabizi neza yuko ntacyo angola n'umunyamuryango yakoze kugira ngo n'ingabo ziri hariya zibe zikwakase neza ibyo nabyo mubanza mubitekereza ntibirangire nabo ngaho gutyo gusa kuvuga ngo cyobe neza ngo tesike ikwamba ngo yagiye ngo rivuye nduhungire aho rwanda ntabwo rivuye nduhungire ahagarariye M23 ntabwo kayikwamba ahagarariye M23 ntabwo tete antoni ahagarariye M23 joroheje ntabwo ahagarariye M23 n'utanga raporo cyangwa se n'utanga impapuro z'agahenge zivuye muri white house ntabwo ahagarariye M23 ni mwebwe ntabwo ari ukuvuga muti turashaka iki amahoro ushaka kuvuga ngo niba dushaka gahunda ni ukwimenya ntibategure intambwe gahunda ni ukwigira ni ukwimenya M23 aracutse ntabwo ari abana bakiri ku irembo
baracutse imyaka 15 barwana hera mu 2000 hajyaho RCD goma RCD goma kivuze CNDP kuyemo hajye basimbura nyabayobozi munsi ya general basimbura nyabayobozi bafite n'ihuriro alliance freve goma ariko ihuriro rijeje ubundi ariko iryo huriro mbwira rijeje ubundi igiye kuza aniversari y'umwaka ikibazo kirihe ubwo ntabwo umwana ahita avuga gutya ngo ahite yuzura ingobyi ahita ajya ku ishuri utegereje ko asuzura ingobyi ari uko bamaze kumara zimanga bayimenye aha bamurasa gute gute ntabwo uzashobora dukomeze tujye mu makuru hanze twerekeze hirya iyo ngiyo mbabwire ko umugabo hano afite ubwoba bukomeye cyane urimo urumva ati uburusiya bufite ikintu bita abasirikare 50,000 hano iwanjye wanezerense babyumvise 50,000 by'abasirikare 50,000 by'abasirikare ibi bintu bya Volodymyr Zelensky ibi ngibi nabyo bikwiye gushyirwa wabwiye ngo se muzagira mutoye ibyo bintu abantu batekereza gutyo babyibagirwa uko Volodymyr Zelensky yajyaga muri Amerika atahabwa ibanga rya miliyoni 60 z'amadolari ajya akajya kubikoresha iki impano ahawe nande na Joe Biden niko bimeze niba warikurikiye umuhungu wa Donald Trump yagiye kuri X aravuga ngo aramwandikira ngo wa Volodymyr Zelensky umuhungu se ni umusirikare ise ni perezida w'umuze ise afite ububasha bwo kuba ari perezida wa Amerika ariko ntabwo ari umusirikare kuko iyo ufite umuhungu w'umusirikare ni byo ubushaka kumbwira ngo umuhungu w'umusirikare kandi aho uzi Amerika ni umuntu w'abasirikare Amerika uyizi kandi uyu muntu w'abasirikare komeza wewe ufite imini zirese ibi bintu byawe ko ucakura kuza muri Amerika ukabeshabesha ngo ndapfuye ngo ni mu ntabare ngo ndagerageza ariko yarageranyuma arakubwira ngo ubu ngubu udahita ari we perezida itegura yuko inkunga yose wahabwaga ari amafaranga n'ibikoresho bigiye guhagarara kandi bidatinze uraza kubona ibyo byose kuri Volodymyr Zelensky biri buze kuza guhagarara ni umwanya wo kugira ngo akubitwe inshuro bya nyabyo intsinzi yegukane byaba ni bamusizaga se ryahura ibyo byagiye ntibihari irihura rya Volodymyr Zelensky rivuye abandi babwira ahandi hari ibyo byose byatumye bamugabaho ibitero simusiga birimo bihugu bikomeye ku isi abamerika niyo yagize igatanga sapoti koko yonyine ereka niyo yatanze byinshi ubudage bwatanze bingaho ntabwo birasinze ubudage ntabwo bivuze ko byagiye bakabirasira inzira korode ntabwo yasabwe ko itanga inzira kugira ngo ibikoresho bijyanye muri kirere bitambuke korode iti no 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 bishoboka babicishije ikirere birasirayo ntabwo byemeza kujya kuzenguruka muri aziya kugira ngo bijye kujya muri ukurere poroje yimanitse ubudage ntibwemereye kuba icyapa cyo kugira ngo ibyo bintu byakujya uyu munsi niba ageze aho abona ko bikomeye ngo abasirikare b'uburusiya ngo babaye benshi ku butaka bwacu arimo aravuga yabo ariko ngo barimo baragerageza baragerageza ni tesite barimo baragerageza barimo kutabira ibijumba barimo kugerageza ngo bacukure barebe ko hari imishoro yaje ku rugamba nta muntu ugerageza icyo ni cyo kintu cya mbere abantu bakwiye kubanza kumva rwanda utsinde cyangwa se utsindwe ibyo bimeze uyu mugabo baramushutse bati injira muri nato iyobore kuri rasha kandi n'ubundi bayarambye ari abavandimwe bapfa umwigimbakirwa wa kirimbi ariko njyewe ntabwo ariko umuntu ntabwo ari we ashaka kuki wanziza ko ndi inshuti kuki ari umuntu wanziza ko ndi inshuti yawe yari bidashoboka aho kantu rero gatuma ko bidashoboka abantu bumva nicyo kibazo toroka ibintu bimeze niba nzi ko njyewe nawe twafatanyije tugaha amafunguro wiyumvisha yuko perezida ari buze kuza akajya kuri amafunguro ko ntacyo yakoze wowe yaba wamuhaho hari umuhanga kugira ngo bigende gute kamuremera gute habaye iki ukamufunguza nyine ukamuganiza kuri iyo mpamvu kandi n'ubundi bisanzwe ibyo bintu murabyumva uyu mugabo yamushutse bati injira muri nato Vladimir Putin ni umugome ni umucunyi uyu munsi aravuga ati abarusiya ni abagome no kuva na kera no kuri leta zunze ubumwe z'abasoviyete abarusiya bagana na muntu uzi ubundi bari basanzwe ari abagome
ubuse yabasanga ubugome ubwo bugome yakwihe cyane cyane uyu munsi Amerika idasaba Vladimir Zelensky kuvuga ni mwishire muri NATO ibaso byaraba ni ikibazo ahangikijwe n'umubare munini ibihumbi 50 byose by'abasirikare bari ku butaka bwe bano mubare munini yageze mu gisirikare ibihumbi 100 barangwa bandikanga bikanga natagerwa n'imyitozo y'abasirikare bafite mute mu gasimboka habuga n'umugabaruga umugabaruga ari dore ko ibintu bimeze ubu nyuma yako Donald Trump amaze gutora umubare mwinshi w'abasirikare ba Ukraine barimo baratoroka igisirikare cy'igihugu bishyira mu biganza by'igisirikare kuraherutse yaho yarangiriye abahungu ba Zelensky binjira muri ntuza ntubi byarangiye baragize gutya filime yarangiye yesu we nubwo hari inkuru zijya zinshyuka inkuru yacitse bari gutoroka igisirikare bakinjira mu gisirikare cy'Uburusiya ibisanzwe abavandimwe reka uyu munsi umunyarwanda n'umurundi batandukanye usibye batavuza abatanga reka kuvuga twese ntabwo abagerwa ntugira gutya mugahengeka indimi mukavuga n'ikirobani kirobani yakubwira rumwe uruki nguguki none w'i Kigali hano ujya kumva kumva avuze igiheburayi ni ubusirimu ariko igiheburayi n'ikigereki n'ikigereki baraza kukivuga ikigereki ntabwo gikomera nk'igiheburayi ariko uyu munsi dore ko ibintu bimeze abasirikare bari gutoroka ba Ukraine bakinjira mu gisirikare cyacu abandi bari kujyanwa ku ngufu uri kumva nyine barimo barafatwa barimo baragaza igipimo abakinnyi b'ikipe yitwa Poltava batangiye kwiyandikisha ngo bajye kurwana aba ngaba bajye kurwana se aba na Ukraine ibihumbi 200 ngabakiriye bakina iki umupira w'amaguru ako bandishije ubandishije za zantu zo za ibikoresho bya mese barimo barakina tanu barimo barakina karere n'abakinnyi abasirikare ibihumbi 200 ba Ukraine nibo bamaze mu mezi abiri ashize nibo bamaze kwishyira mu biganza by'ingabo z'Uburusiya uri kumva abenshi bagiye bafatirwa ibihano bikaze abanyayukureni miliyoni 70 nibo bari hanze y'igihugu nubwo ari ubukungu hashyizweho ibigega bibiri birimo amafaranga menshi kimwe cyo gucyura impunzi n'ikindi cyo gusubiza izina Ukureni none se intambara icya mbere ko nimba kurangiye yagiye kurangira cyangwa se ubwo rwari rugiye gutanga oya hajemo gucyura impunzi bagira ngo ucyure impunzi uzice tekereza amafaranga yashyizweho yo kugira ngo Ukraine yongere igarure izina ryayo yavuye he wagira ngo ni amafaranga ari kuza gutyo gusa inganda za Ukraine biragaruka mu buhe buryo bitari kurwana bitari kurwana erega yavuye he ntabwo uza aho yavuye amafaranga ntabwo uza aho yavuye ubagiye kubaka ahandi zasenyuka ahandi hasenyuka za Misiri umuturage baramwubakira inzu yuko yari imeze ariko hari amazu yangiritse hariya aba rero reka kujya bimeze tugere mu rwanda ubwo tuvuye mu makuru yo hanze hanze turasubirayo twerekeza n'ubundi iyo nshyiye mu bihugu bya kure tunasoza inkuru tugiye guheraho sasa njya mu bihugu bakaba ngo tuzi n'inkuru bazikuye ku izina ry'imana ubwo ndabona abantu basaba nabi bagasaba ibintu bitagombye gusabika ariko reka nkubaze ahubwo se wagira ngo wasabye agahabwa ahabwa nande ahubwo ahabwa nande ahabwa n'uwo yasabye ubwo guhabwa n'uwo yasabye ahabwa ahabwa iki ahabwa amasaha yo gutumira bitwaye iki saye ya muri iyo buzi bwiye wowe ndetse rero ndabona ko ufunye izo nganda mu moto inganda zimwe zirakora cyane ariko inganda nta kibazo zifite ariko ni inganda zimwe ngo zahombye kubera yuko ngo abantu ngo amasaha ngo bayagabanije
muri gahunda ya tumeresi n'iki byose inganda zizikomeza kwenga urumva zikomeza kwenga zigakomeza kunyobwa sakari hafi kera mu cyane reba bye abanyakamonyi noneho abantu ba mbere basabye ikintu bari bose ndabibaze mana isi n'ijuru abantu ba kamonyi umezemo umeze neza abanyakamonyi mu majyepfo y'u Rwanda bati banyakubahwa bayobozi bacu mudufashe mutwongere amasaha yo kuwa irisaba reka ntegereze nanjye ndebe ko bazaribaha nasinda amasaha yo kuwa ni menshi nasinda ni ryari umuntu ari wapfa nahe masaha yo kunywa yababanye make ariko nanjye ubikoze bitewe n'ukuntu barimo gusaba ko bongererwa biragaragara ko amasaha yo guhera hari ahantu bashyizeho gahunda guhera saa kumi n'imwe biha gahunda pe hari n'abandi bahera ku munwa babyuka baba bakirirwa banywa urumva bakarega ku mabwiriza bakayigomekaho urumva ibyo byose ugasanga ni ikibazo abanyakamonyi rero mu majyepfo y'u Rwanda reka mbanze mbaramutse mbabwira nti ubusabe bwanyu bo mwasabye babumve nibumva bikwiye ari byo ikintu babwiraga ubuzima bwanyu buri mu biganza byanyu bamwe mu bakorera mu karere ka Kamonyi barasaba ko amasaha y'utubari yakongerwa ni mu rwego rwo kugabanya ubushomeri ariko burya waba umushomeri uri muzima ufite ubuzima buzima wari muri kano gace muri kano kare no muri ka Kamonyi n'utuba dufungura saa kumi n'imwe z'umugoroba tukongera gufunga saa saba za mu gitondo ariko nibyo da saa saba za mu gitondo mu minsi y'imigezi ndetse na wikendi gahunda ni ya yindi ya saa munani urumva nubwo hari abagenda bakigomeka bagakinga bakamutumira bakageza mu gitondo abo nabo turabazi nuko tuba twabihoreye ariko inzego zibishinzwe mujye mugenda mubarebe noneho rero ikintu cya mbere kibi ni ukunyuza agahogetseho uzi ko urimo kunywa warenze kuri gahunda za leta ku mabwiriza bati rwose mudufashe mudufungurire utubari twongere twinywe aha rero hari ikintu ubuyobozi bwavuze kuri ino ngingo nta gitekerezo cyo kongera amasaha y'utubari gihari dogiteri na hayo siriveri ati rwose nta gitekerezo uyu ni umuyobozi w'akarere ka Kamonyi avuga ko nta gitekerezo cyo kongera amasaha y'utubari gihari yaba icyo bita mu kinyarwanda kubashwishwiriza kubakurira inzira ku murima iyi ni gahunda yashyizweho kugira ngo abantu hari abantu babyukiraga mu kabari bakarira mu kabari bityo ubukungu bwabo bukahatikirira si ubukungu gusa buhatikirira n'ubuzima bwabo burya ubuzima buzima nibwo buzakugeza ku iterambere ryawe ryose wifuza uku niko kuri ubuzima buzima nibwo buzakugeza ku cyanjye cyose wifuza ubwo rero nyamuneka ngira ngo abantu barabyibuka kino cyemezo babishyizeho itangazo buri muntu wese aribika muri telefoni y'iwe rivuga ko amasaha y'utubari agomba gufunguriraho agabanuka kubahera mu gitondo ariko si ukuvuga ko ntabwo ari hose abafite resitora bare na resitora nabo barafunguye pe nabo barafunguye barimo barateka n'abandi barinjira bakaba nubwo barimo kurenga amabwiriza ubundi aya masaha bashyizeho yuko nibura ushoje akazi fata uducupa tubiri utahe uhera ku wa mbere w'amacupa menshi ku wa kabiri amacupa menshi ku wa gatatu amacupa adahishye ku wa gatanu niwe ukararayo ku cyumweru ntumenye ngo uhageze ntumenye ngo ni ku wa mbere dore na hala siriveri umuyobozi w'akarere yarabwiye ati nyamuneka rwose ubu busabe bwanyu nta nubwo bagiye kubwigaho babuteye ikintu bita utwatsi wasanga n'abandi barimo gusaba
ahubwo se nibarije nk'abaturage batuye hirya no hino batandukanye nk'amasaha ari guhera saa kumi n'imwe z'umugoroba aya masaha arubahirizwa cyangwa n'itora dufunguye muri wenda aya masaha yazize saa mbiri zirenze iminota cumi n'umwe hano i Kigali mu Rwanda bakaba buguri batangiye kwinywera arubahirizwa abanyakamyo niyo rwose ngo barasaba ngo mudufashe mutwugururire twinywere ariko kamyo se ko bashaka kunywa amasaha menshi gusa bazajya bakora akazi bate abo babyeyi se bazajya bibuka yuko abana bagiye no ku ishuri ngo bateke ababisabye ni abakoraga mu tubari buriya mu tubari tubari duhera mu gitondo twahoraga mu gitondo twahoraga mu gitondo twahera mu gitondo tukageza mu kindi gitondo si byo amasaha makumyabiri n'ane ubu dusigaye dufungura ryari ibwiriza ryashyizweho naradibi narabibonye nari narayisomye ryavugaga ko utubari tugomba gutangira saa kumi n'imwe mu minsi y'imibyizi z'umugoroba tukageza saa saba mu wikendi tugatangira saa n'ubundi ayo masaha tukageza saa munani urumva mu gihe byaza bikunze nta muntu wakoraga amasaha makumyabiri n'ane abakoraga bamwe mu bakoraga muri izo serivisi bakoraga amashifuti bakagira abakora shifuti yo ku manywa n'abakora iy'ijoro hari bamwe batakaje imirimo ubu hakora shifuti imwe ubwo abandi imirimo barayitakaje cyane byararangiye byateye ubushomeri byo birumvikana ariko binagabanya ibyago byinshi biterwa no kunywa inzoga nyinshi erega byanatumye noneho ubukungu bw'igihugu nabwo buzamuka urumva banywaga amasaha menshi gukora bigahagarara urumva nk'umuntu wikundira agatama iyo abaga afite akazi ka mu gitondo tewe ntiyagenda agakizemo umusa cyane n'usuka akazi yari gukora njyewe ndumva impamvu guverinoma yashyizeho ayo masaha aho utayumva akifuza ko amasaha yongerwa abantu ntibarumve nabi wenda abasoma ku gacupa ntibarumve nabi ariko turareba ko igihugu kigana turareba n'icyo abanyarwanda dushaka inzoga n'ibyo wanywa ariko ubanza gukora akazi ukaza kunywa nyuma nabwo kandi nturenze urugero kuko ushobora kurenza urugero tayari bya byuma bigaturika ni ikibazo gikomeye bitwara iki utashye abenshi saa kumi n'imwe baba basoje akazi abenshi baba basoje akazi bagataha ariko burya kubona inzoga buri munsi ntabwo ari byiza buriya ntabwo ibiryo harimo inzoga yo ku mugoroba nabwo pana nyinshi nabwo pana nyinshi wari wabuze inzoga ku manywa wabitinyuka se wabitinyuka none sivuga no ku manywa buri munsi ubundi burya amasaha igihe cyiza cyo kunywa ku gacupa ni muri wikendi utari bujye mu kazi utari bujye mu kazi utari bujye ukiri mu kazi ushaka uziguruze niba waba uzibiningize ntacyo bitwaye kuko uri iwawe ariko nabwo ibiteza akaduruvayo mu rugo ibyo bitwaye iki ntabwo bongere ngo amasaha ngo yikiyeri yikiyeri ntabwo bishoboka ahubwo rero kamanyi bari kuba umuyobozi w'akarere yabahakaniye ati ntabwo bishoboka nta gahunda yo kongera amasaha ihari ati rwose ntabwo byakunda urumva ati iri ni ibwirizwa ryashyizweho n'inzego zibishinzwe nibayongera nta kibazo namwe muzongererwa ni uko bimeze ngayo yuko ni uko bimeze hari ahandi dushobora gukubitira hari inkuru yakorewe mu burasirazuba iyo abantu batanze mituweli uyu munsi bakaba bativuza ikibazo gikomeye cyane uburasirazuba muri hari andi bari kazuba ni za kazo gutya ni ba bandi bafashe bariya amafaranga mituweli batwa bariya bayobozi bo mu nzego z'ibanze bari hanyuma se kazo ngo bimeze bite ka
ariyo nkuru yateguwe reka tuyumve sibyo bari kazi sinzi ariko ni hafi hariya muri ngoma wumve turaza dusesengura nyuma hano rero iyo nkuru twayisomaga y'abanyakamoni bashaka kongererwa amasaha twayisomaga ku kinyamakuru isekanyuzi nibo banyarukiye hari ikamoni oya kaminuza ya kiliziya gaturika kabgayi iseka rwose niho twayikoraga iyo nkuru rwose aho abanyakamoni bageraga bati bati mutwongere amasaha dushimira cyane abanyamakuru bateguye inkuru baramanutse baragenda begera abaturage bumva uko bimeze dushimira abanyamakuru bateguye iyi nkuru ninde bakamwita Tugirimana Jean Bosco ego akaba ubu ni umunyeshuri muri kaminuza ya Iseka tubashimira cyane reka dukurikirane rero iby'iyi nkuru y'abaturage bo mu burasirazuba bw'u Rwanda muri Ngoma turagaruka mu kanya ishyurirwa amafaranga y'ubwisungane mu kwivuza bahawe uwahoze ari umuyobozi w'akagari ka Birenga mu mudugudu wa Gahondo mu murenge wa Kazo mu karere ka Ngoma n'abaturage bagera kuri batandatu bavuga ko kuva batanga ayo mafaranga bagorwa no kujya kwivuza kuko batabonye inyemezabwishyu ndetse n'umuyobozi w'akagari atakiri mu nshingano bagasaba abayobozi ko babafasha gukemura iki kibazo kuba naratanze amafaranga ntabonye bridego byatumye najya kwa muganga nkatinya kujya ngo niba ntabwo bambura ndetse nuko ntabona urugero nayo gitifu mu kagari ako icyo gihe yavuyeho sinumva yakorera kugeza ngo narumiwe nta n'uko nanjye byifatamo tugasaba inzego zo hejuru kuko zaturenganura zikatubariza uko umugabo wa mafaranga kugira ngo nibura tubone ukuntu twakwivuza natwe kugeza mu kwa cumi na kumwe ntabwo ndabona aya mafaranga amafaranga ntabwo nkiyakeneye kuko nari yatanze nshaka gutanga mituweli natanze 900 hasigaraho 300 ngomba gufata 300 nkuzuza abana bane nkabuzuriza bakampa mituweli none narayibuze niba batari kudukurikirana ibibazo ntibatwohereze n'ahandi badukurikirane ikibazo cya mituweli nta kindi kibazo mfite nicyo cya mituweli twebwe twayatanze turi abakayidivazi imidugudu ine itanu twese twateruriye hamwe dutanga mituweli bamwe barazibonye ariko tuvuganije ntayo ndabona ikibazo dufite twahaye umuyobozi w'akagari wari uriho icyo gihe amafaranga ya mituweli ubwishingizi bwa mituweli birangira atatwishyuriye ikibazo rero dufite nuko kugeza ubu n'ubu twagize ikibazo cyo kwivuza abana mu ishuri usanga bariga bativuza kugeza ubu rero turasaba ubuvugizi ko mwadufasha kugira ngo noneho tubone ubwishingizi nk'uko twari twabwitangiye kugira ngo twivuze hashize igihe kinini iyo abana barwaye bya bindi nyine usanga umuntu amugurira muri farumasi kandi ugasanga ari ibintu biba bitemewe uzi ko wizigamiye amafaranga yo kwitangira ubwishingizi ugasanga umwana avuwe atavuwe neza turasaba akarere ko kadufasha kugira ngo dukurikirane umuntu kuko arahari kandi afite n'ubushobozi kuba yatanga ubwishingizi bwacu cyangwa tukivuza umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kazo Murerwa Donatira yemeza ko hari abafatiwe amafaranga y'ubwisungane mu kwivuza n'uwahoze ari umuyobozi w'akagari ariko bamwe bayasubijwe agasaba abagifite iki kibazo cyo kuba baratanze amafaranga y'ubwisungane mu kwivuza kuwahoze ari umuyobozi w'aka kagari kugaragaza ikimenyetso cy'uko bayamuhaye nyine urumva ikibazo dufite niba umuntu twaramukurikiranye tukajya mu nteko tugasoma n'urutonde tukajya mu nama n'abayobozi tukabonera tukabasomera tukabasaba yuko abantu bose bazi yuko hari ari ayo bamuhaye
banje ko kugira ngo bakurikirane. None ubu ngubu akaba aribwo bari kugenda babivuga. Umuntu akaba atakiri muri mukazi. Biragoye rero kongera kumuhamagara ngo dusobanure ibyaha abaturage. None se nyine urumva twakora iki? Uwo bayabaza ntakiri mukazi. Kugira ngo rero tuvuge aka kanya ngo icyo twakora ntacyo nabona muri aka kanya kubera kereka. Babaye hari abantu yabasinyiye nibwo twabona uko dukurikirana uko urumva n'amategeko yakomeza akamukurikirana gusa nababwira bakanatwegera sinumva n'impamvu wenda baba bataza n'umuje kugira ngo tunabyumve twumve aho bayatangiye bagende babisobanura wanasanga wenda atari we bayahaye neza wenda baranyujije no ku bandi bantu kandi bagihari nabo barakurikiranwa abo ngabo bayahaye bakayishyura. Aba baturage bo mu kagari ka Birenga mu murenge wa Kazo bavuga ko bigurije amafaranga y'ubwisungane mu kwivuza mu bibina babamo ndetse bamwe bakora muri gahunda ya VUP abandi baturuka mu miryango itishoboye bavuga ko bagorwa no kujya kwa muganga kuko batabona uko bivuza bagasaba ubuyobozi ko bwabafasha kureba mu bitabo byo nibwo twabona uko dukurikirana uko urumva n'amategeko yakomeza akamukurikirana gusa nababwira bakanatwegera sinumva n'impamvu wenda baba bataza n'umuje kugira ngo tunabyumve twumve aho bayatangiye bagende babisobanura wanasanga wenda atari we bayahaye neza wenda baranyujije no ku bandi bantu kandi bagihari nabo barakurikiranwa abo ngabo bayahaye bakayishyura. Aba baturage bo mu kagari ka Birenga mu murenge wa Kazo bavuga ko bigurije amafaranga y'ubwisungane mu kwivuza mu bibina babamo ndetse bamwe bakora muri gahunda ya VUP abandi baturuka mu miryango itishoboye bavuga ko bagorwa no kujya kwa muganga kuko batabona uko bivuza bagasaba ubuyobozi ko bwabafasha kureba mu bitabo by'uwahoze ari umuyobozi w'aka kagari ka Birenga nabo bakabona uko bajya kwivuza. Uwayezu Mediatrice mu karere ka Ngoma. Ni muri Birenga nyine yego ni mu karere ka Ngoma mu murenge wa Kazo ako bavuga ngo murenge wa Kazo kandi ntabwo bavuga Kazo bavuga ngo ni Kazo eh murenge wa Kazo sibyo teho eh nabyo pe ngo ntabwo bavurye ntibajye bavuga ngo murenge wa Kazo ngo bavuga Kazo Kazo ibintu biravugitse kirago mu wengine kazo ko nyamara ko hari umuntu hari yabwiye ati ntabwo bavuga kazo bavuga kazo ariko rero ibaze tewe njye njya mbikubwira nti hari abantu bavanga ariko ngo ngire rero akazamo n'agahinda nibyo nshaka kuvuga uti buti uyu mukuru ajya gutanga mitiwere yabigize ibyo ndabyemera kugira ngo ubuzima bwe butazajya mu kaga mu gihe ahuye n'ubwo rwose sibyo si number one number two inzego z'ibanze nizo zagomba kuba iya mbere gushishikariza umuturage n'ubu ngubu byoroshye umuturage agomba kumubonya ko agomba gutanga mitiweli sibyo iyo yitanze amafaranga akayashyira gitifu gitifu akaba yajyana mu bye hano ngo byagenze bite abaturage ko baguwe abaturage ko babaye insina ngufi iki ni ikimenyetso kigaragaza ko umuntu warazanye igitekerezo uvuga ngo abaturage batanga ubwisungane mu kwivuza turashima ubuyobozi bukuru bw'igihugu ko bwashyizeho iyi gahunda gahunda yo kwivuza ku isi ari umuturage ni ugufata umukuru w'igihugu igitekerezo yazanye n'abandi bafatanyije muri guverinoma akabifatirwa ibitekerezo akabikubitaza ngo pa ntabasi ngo pa uri kumva icyo gihe ariko se uyu muntu ategereza umuturage aramutse arwaye ari bwivuze ntawe mbwira ntabwo ari ubwa mbere kese nkivuzwe mu burasirazuba esipanye uribuka no muri Kirehe cyakora muri kiriya ntabwo atandukanye uyu gitifu yigeze gufungwa ngo yanyereje amafaranga ngo yo kugura imoto none sinyereza se yagiye kuyabikura baramucaki kuri kode none umuturage ko yatanze amafaranga y'ubwishingizi mituweli do sante nyamuneka ko haguma amagara kandi hakaba harushya amagara umunyarwanda wese umwana we ngo harushya amagara ngo wabishya amagara urumva niba
ni ikibazo gikomeye iminsi kubona amafaranga biragoye biragoye ibihumbi bitatu ni amafaranga menshi ku muntu umwe tekereza mfite umuryango w'abantu icumi n'ibihumbi mirongo itatu nteruba cash imbumbi ntabizana nka bitanu bijya he uyarahiye arakurikiranye ese biramenyekana ese iyo byamenyekanye biterwa iyo bakabyihorera bati n'ubundi abaturage ntibupfe ni ikibazo nyamara ni ikibazo gikomeye ariko inzego buriya zirabikurikirana kugira ngo zirebe ko ubuzima bw'umuturage bwakongera bukabungwabungwa mu gihe ageze kwa muganga niba hari ikintu kibazo ni ukugenda ugiye kwa muganga ugiye kwivuza bakakubwira ngo ntabwo watanze imiti wese ese wumva watishyura ijana ku ijana uhita wishyura ijana ku ijana kandi utanayafite icyo ni ikibazo gikomeye bakora cyane none bakakubita muri ka gace babita muri bengazi mu bitazo ukabamo ukabamo kabagamo kera se ako rwanda mutakibamo hari ahantu bafungira bashyiraga hari ahantu hino ntabwo usohoka pe ni mpaka bamutse kuko imiterega nayo iragurwa iragurwa niyo mpamvu wumva hari ugasanga ngo ikigo nderabuzima cyahombye amafaranga ugasanga ibitaro bikuru by'uturere byahombye amafaranga hacyashye niba abantu bivuje ntibishyure kuko nta bwishyu bafite ariko se nabwo nanone kubaha mana si cyo gisubizo kubona se nta bwishyu afite kandi wamuhaye ubutabazi bw'ibanze ukaba ubona amaze kwijaja wamurekuye akajya kuyashaka ntuzi azayabona ate wamufunze ari aho benshi ariko nanone twajya tujya kwivuza ari aho benshi twajya tujya kwivuza nta mituweli tuzi ko bari buturekure tukazajya kuyahiga buriya buryo bwo kuba babagumanaho gatoya nabwo ntabwo ari bwiza ahubwo wabarekura kubera ko baba bamaze gukira bakajya kuyashaka bagakiraho uburyo bwo kubakurikirana ahubwo bifashishije inzego z'ibanze hanyuma bakaba bakurikirana umunsi ku wundi bakajya bishyura gake gake ubukwe no gutekereza ko umuntu azarya muri iyo minsi ugiye kuba umufite n'uzo azaryama batakira umurwayi ngo aramura mu gitanda oya aba arimo gucuremba muri karitsiye zo mu bitaro ubwo nyine nimugoroba hagera akarambura agatenge hasi akaryama hafi aho bakibaraza nuko bimeze ingoma rero nk'uko bitagashya mu bikurikirana reka abanyengoma ndizera ko ako kantu muri bugakoreho ibintu bikagenda neza cyane rwose abaturage bagakomeza bakivuza kandi nibyo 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 rwose harya afite inota ingahe makumyabiri n'umwe ariko wenda tutarakijyaho gato niba wabibonye simbizi cyangwa se wabyumvise simbizi ariko turanabikina tubyumve bimeze bite nyamara ibintu hagaragara kuri iyi mihanda biri gufata indi ntera imihanda ya kigali kirimo kaburimbo umuriro ubwoba uranyerera kunyerera se gusa kuko dufite kaburimbo ahubwo ushobora gusanga hari abiri bunyereranye ariko noneho ibyo ugiyeho nabonye numvise genda nisanzwe nkurikira uyu muntu turumushyire hariya turumushyire afite yutube icamo kuri buvuke ariko ntabwo yatwishyuye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu rwanda ribu ngo bagiye kurugeza mu nkiko imvuriza mu nkiko hanyuma umuvugizi wabo murangira bagete akarabaro murangira tsiye dote murangira kwitsiye ngo agomba kujya kuregwa mu nkiko nawe harebwa nawe nyamara ibintu birakomeye hariya ntabwo ariko bigenda uretse gato harebwa urwego reka da ntabwo harebwa umuntu reka da umuntu yakoze urwego urwego ngo rugomba kuregwa ukwarwo hanyuma ngo urangire nawe akaregwa ukwa urwaye maragashya aha muri gahese dore uko ngo ibintu bimeze ariko abantu rero akari ku rwego ribu urwego kubera abantu ujya wumva barega guverinoma bayirega hehe niba yari ntabwo nzigiye inkiko zigoragisha guverinoma ntabwo ndashaka urwego ntabwo ari ibyo kurirega rero niba nicaye mu nzu bwakiriye ikibazo reka maze ngo bari ingurube rero urwego nibwo barigera reka ngo bari inkuru neza niba uri umukozi wa leta wenda bakakurwana mu buryo butemera amategeko urebe hariya ararega ribu muri ribu ntarengwa ntarengwa
azindi nzego dufite none se muri mwaka riba irakoze pe ngiyewe ndabishima rwose murangira bitsieri mu cyubahiro mugomba yakoze akazi nyuma yo kujyaho asimbuye mugenzi we nawe warakoze cyane nawe yaje aza atangira akazi kumuvugizi w'urwego ubugenda cyaribo atangirana n'inkundura y'imbuga nkoranyambaga YouTube yego rimurumva n'uyu munsi aracyarwana nabyo ahangana n'inkundura z'abajura bibira online kuri za telefoni babeshya abantu bamwatsindiye ibihembo ahura n'abantu biba za mudasobwa nabo barakusanya murangira ibyo bintu byose bafatanyije ribu ishyirahari byiza cyane uyu munsi ko u rwanda rutekanye ariko reka tuzakora aka kantu nk'ukuri akayije ibintu byose mvuze urabyumva kuko byatwara dokimentari yamara amasaha nta kibazo imishoreza muri umunsi wose uvuga ibyiza si ikibazo kiri cyubaka igihugu kinini kibiseye ibyo bakugereka ibyagezweho tujye tubivuga ugahera ku bisambo n'amabandi ribu yakusanyije ukagera ku banyoye bagasinda bakarenza urugero ukagera ku bagiye hariya bakarenza ukagera abantu bari muri ya nzu hari ahantu ujya nkunda kwita weyiti hawuzi nkumva bahagara intumwa za rubanda ikigo gikomeye cyane kandi kiri kuri izo teriki ugasanga hari abafatanya n'inzego ku rwego rwa polisi bagafata abantu ku rwego rwo hejuru bakabafata bakoze amakosa bakanywa ku muvinyo bakajya kuri vora y'imodoka ibyo bintu byose byose ngo aho kari kuri kaba karyoshye hakundi ribu iragezwa mu mategeko umuvugizi wayo ibi bintu byose birahera kuri social media social media hari abantu bahari bigize abatubuzi bigize abapasitoro ariko barabafata bigize gute barabahamagara barahamagara bakabagira inama bakaba kugirwa inama bakagira noneho rero undi waravuga ngo murangira warambeshyeye unyanduriza izina nanjye ndakujyana mu nkiko uwo mwihorere pure uriteguye ngo ushyire hejuru uri tayari shyira hejuru reka tuyumve irahari ariko ngewe nange umuntu umaze igihe mukurikirana kandi ribu yarahegera mbwa iti no urarengera urakora ibitari byo none ageze ku rwego yijundi ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu rwanda ribu ribu ikora akazi kayo neza ikora inshingano zayo ishinzwe nta muntu n'umwe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu rwanda ribu njyewe ndumva ngo rwamuhutaje mbwira uti mwandenganije kuko mu buryo ntabwo ari bo baguhamagaye baguhamagaye rimwe kabiri barabanza bakakugira inama ribu ntabwo ifunga cyane cyane zino mbuga nkoranyambaga bagira abantu kenshi inama yo kugira yo kuzikoresha neza mbere y'uko bajya kugira ibintu bakumva ko ari abanyarwanda yego mbere na mbere bakumva ko ari abanyarwanda ibyo bagiye gukora bagiye kubisangiza niba ari umwihorere zamuraho gato ya perezida wumva uko bimeze itegeko twicarane turebe ibintu tsiyeri murangira avuze ikindi yutube icano zirahari kandi zirasobanutse ibiganiro byanjye kuva ku cya mbere kugera ku cya nyuma nta kimwe nta na kimwe nakuyeho ubwo ribu izanyereka uburyo ishobora kunshyira mu bisambo uburyo ribu ishobora kunshyira mu macano ateza ibibazo ndi mu bantu bateza ibisubizo muri iki gihugu iwanyu muri ribu mbwira abantu murangira abantu nasengeye bararwaye indwara zananiranye mwaravuje byaranze nkabasengera bagakira kandi nta n'umwe wampaye amafaranga reka no muri ribu tujye no mu nzego za leta zikomeye muri iki gihugu mbwira abantu nasengeye baravujwe indwara ahantu hose zaranze gukira nkabasengera bagakira ibyo byose rero birambabaje ku rwego rwo hejuru ahubwo simbizi ibintu kihatse ibi bintu kibiri inyuma yabyo
ndakumenyesha nushaka uzamamagare ngubwire urutonde rw'abayobozi bakuru muri iki gihugu nasengeye rw'abasirikare bakuru muri iki gihugu nasengeye barivuje ibihugu byose baranze gukira nk'abasengera bagakira nta numwe wigeze umana igiceri kijana nabo nasanze iwabo mu rugo ngiye kubasengera nta wigeze antegera nakoresha amafaranga yanjye none urashyira ku rwego rw'amabandi rwose mumbabarire mumbabarire ibi bintu ntabwo birugarukira ahangaha ntabwo biri bugarukiranga ikindi jyewe nibaza ribu mu mategeko yanyu no mu burenganzira bwanyu hari ukugenza icyaha mugafata umuntu mukamukorera dosiye mukayishyikiriza inzego mukayishyikiriza inzego zibishinzwe mukayijyana pariki pariki ikayisuzuma ikayijyana ikayishyikiriza ubushinjacyaha iyo mutinyuka ugafata ikintu cy'umuntu ukagishyira ku karubanda public ukamusebya uwo muntu iyo umusebeje uwo muntu iyo umusebeje ukanduza izina rye ukamuvuga uko atari kandi uwo muntu arengana ubundi mwebwe muhanirwa hehe abakozi ba ribu bakora nabi bahanirwa hehe muhamagarwa nande jyewe rero noneho nkubwiye ko jyewe ndiyiziye ndakujyana mu nkiko pe rekana narekera aho ngaho iki kiganiro kugira ngo ntavuge ibintu byinshi ibimenyetso ndabifite n'ibintu byinshi ndabifite ribu ribu koko tsiyeri murangira nkubwire inkuru nagiye nguhamagara nkakubwira inkuru nawe isoni zikagukora mwanze kuzikurikirana nkakubwira inkuru mwanze kuzikurikirana nzikubwira inkuru naguhamagaye ndi Kimisagara nkaguhamagara kugiye kugendana mu nteko urwego sumu ndaziri hanze aha agiye kujyana urwego mu nkiko ati kandi nawe ndakujyana mu nkiko byanze bikunze umunsi ku wundi uru rwego ruburira abantu kudakoresha imbuga nkoranyambaga nabi yego ni nabyo uyu nguyu baramubwiye rimwe kabiri gatatu iyo urenze ku mabwiriza niho bagera gute bakabwita bajya ibi ntabwo ari byo yego senda abantu barakira pasiteri none ahubwo none ageze kuri ubu agira urusengero ngo murangira ngo yafashe ibikorwa by'uyu ngo arebe abyangisha abantu uri kumva urwo rwego ibintu bigezeho ni bike amasengesho abiziranye ubona murangira muzi ko murangira nk'umuntu murangira bimugarura imana iyo umuntu avuze umuntu ugasengera umuntu arakira ugasengera umuntu arakira si byo uyu muntu yageze kwa muganga ntabwo mpakanye ko imana ikora imana irakora nibyo kujya hariyo kwigamba ko wabikoze hari uwo yavuze mu mazina ntabwo yavuze mu mazina ariko yavuze abantu bo mu nzego ngo muri ribu aba yasengeye mu nzego zo hejuru arabizi neza nose arabizi neza ko ayo masengesho ariyo yabakijije iyo nanjye kubaza abizi ate ko niba wenda twemere ko wenda yanabasengeye cyangwa se tuvuge tugiye arabasengeye ese bavaga bakajya gutungwa n'amasengesho nta miti bafataga niba koko binaha none se ribu niba yaramubwiye iti ushobora kuba urimo uratana ariko garuka muri ubu buryo ribu yarakosheje kugera aho uyu munsi murangira ashobora kuba ikibazo ku muntu kugera aho urwego ruba ikibazo ku muntu kuko burya turi muri sosiyete yego ndabyemera izi nzego zacu z'igihugu zijyaho kugira ngo zireberere abaturage ndabyemera sibyo kandi koko zirabikora umunsi ku wundi nakubwira ngo hari ibintu byinshi byakozwe noneho hari inkundura y'ibintu bibera ku mbuga nkoranyambaga byinshi kwirakwiza ikibyozo amafoto y'urukoza byose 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 ariko nka biriya bigira hariya bamubajije ngo ikimenyetso cy'abavuye kiri yakigaragaza yagiguye cyangwa se wenda aranagifite nabyo simbizi gute se niba ubizi niba ubizi niba muganga oya ntabwo ari muganga kandi yarabasengeye bagakira muganga ni wa wundi usuzuma agatanga imiti ntabwo nawe ugiye kubona asuzumisha imbaraga z'amasengesho yego nazo se zihakana asuzumisha imbaraga z'amasengesho ntabwo nazo nzihakana ariko ntabwo wabyitwaza wumva ngo urenge ku nzego z'igihugu ugomba kugendera ku murongo ntituri kumwe aho gusenga niba ubu nta muntu babuza gusenga urumva ndetse bakubuza mu gihe ufata ibyakomeje kuba iby'imana ukabigira ibyawe si byo ntimuture
uturi hano basengere mu bona bagabo ibyo akomeje kugenda ibyumva akaba avuga yuko ategeze ari umuntu yaka amafaranga urumva avuga ko nta muntu yatsa amafaranga yabikoraga n'umwe y'Imana yego wena tuzabikurikirana turebe neza ibyo bintu yabujijwe ni ibiki kandi bizi neza urwego ntabwo rwakubuza ibintu batabona harimo gutana ntabwo ari ngo yazanwe kubwire ngo nayo ibibona ko ikintu uri gukora kiguha umugati ariko biciye mu buryo bwiza buboneye cyane rwose ibyo ntiyakubwira ngo icyo kintu gihagarike ariko niba gukontakta kubwira ati uri gutana ahangaha wakabaye ugenza gutya wakabaye unyura muri izi nzira murangira ejo bundi bigarutseho turashaka kurya amafaranga ya social media ko ariko ngo twatwiritse wari wigeze kunyuga mbwa ngo erega ngo nyakubahwa ngo doctor ngo ntabwo wacuruza utatwitse yewe wacuruza utatwitse ariko ushobora gusanga ibyo uri kuvuga ngo uri gutwika ariko bigiye kugutwika twigire mu kwantuza ariko ibyo ngibyo tubyihore byamba ariko njyewe ntegereje kuzumva ko nyine ubwo ribu bayijyana mu nkiko nabyo tuzabibona ariko byanze bikunze urwego rwari urwego rubereyeho gukumira turuzubahereka inzego tuzubahe nyabavuga ngo bigenze gutya bigenze gutya biragutwara iki ubone duke ariko twiza murangira ko ari umuntu uri sociable jyewe twarahuye mu bihe byashize urabyibuka nirabwo bwa mbere nari mwe nurabwo numvaga nagenda nkanamusuza ntari kumeze gute nyabavuga ngo nakubona uri kumva ariko nabonye numvaga muri sociable kabisa uganira wumvikana sinumva rero uburyo ubu ngubu murangira ashobora kuba ikibazo akubwiye ati nyamuneka uri mu nzira itagendwa garuka yarabivuze neza ngo imbere ifatirwa mu nzira yacagamo cyangwa se inyuramo reka twerekeze mu gihugu cy'uburusiya uburusiya mu minsi ishize uburusiya Vladimir Putin yakiriye perezida Kim Jong-un muri Amajyaruguru ngira ngo barabyibuka urabyibuka ko n'ingabo za Koreya y'Epfo zageze iyo mu ruguruka ngo zatangiye no kurasa cyane zatangiye no kurasa ariko n'ubwo Kim Jong-un agezeyo bamwakirije amacupa y'urwagwa na za voduka Vladimir Zelensky arabaga abazwa n'iki arabaga abazwa n'uko bamwakiriye kandi niyo ntari n'umwe mu waje kumurwanya ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi iyo birahagurutse birakamura bitariko ibi bintu bishobora kuba biri ku rundi rwego bamuhigira hasi hejuru yo kuba bamuhitana ariko kwakira abashyitsi si ashobora kuba atari guhitanwa na Volodymyr Zelensky ariko byari kumucaho ariko kandi bakagira abakora mu mbarutso Putin arabisiga mbese byagenze ngira ngo ni ikiganiro ni dokimateri y'iminota igera kuri 20 mugikurikire neza wumve ukuntu tuba twabagereye ifyo ngiyo iyo mu mahanga ya kure tukabazanira ibyo mutari muzi muri iki gihe ushobora kuba uri u Rwanda rubyumvishe mu matwi yawe ariko bitege amatwi wumve Vladimir Zelensky uyobora igihugu cya Ukraine aherutse kuzurwa n'umujinya w'umurandura nzuzi nyuma yo kwitegereza Kim Jong-un yakirizwa amata n'amarwa mu Rusiya maze abamwongeye ku rutonde rw'abantu bose agomba guhitana bubi na bwiza kuri uru rutonde yaraje asangaho Vladimir Putin n'abandi bayobozi bakomeye mu Rusiya kandi koko uyaziraga urugendo yaraherutse kuhagirira mu gihe abandi baziraga yuko Putin yatangije intambara ku gihugu cye guhera ku itariki ya 24 y'ukwezi kwa kabiri mu 2022 ikiganza gicigatiye inkota igomba gukoreshwa hamenwa amaraso ya Putin si cya Zelensky gusa kuko abakurikirana ubuzima bwa Vladimir Putin basanga amaze kurokoka impfu zirindwi zabaga zateguwe ahanini n'Abanyamerika n'izindi nshuti zabo ariko zanga Vladimir Putin kimwe mu bintu bituma bashaka kwivugana Vladimir Putin ni uburyo yabyimbije agatuza n'amadashidashi imbere y'ibihangange byo mu burengerazuba bw'isi byari bizi yuko Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zarimbutse ku Burusiya bwasigaye ku mateka butakongera kuvamo umugogo mu mboni zabo cyangwa isereri isesere zikanazutaguza imitwe yabo uyu yarenze kuba gahanda nzovu wahinduka ihwa ry'umushubi munsi yaho bakandagiza ibirenge
maze nabo so kumuhiga bukware ubu ngo bahigishwe ibyuma n'imbwa zitagira amayombo. Urupfu rwa Vladimir Putin niyo nkuru nziza imbere ya Joe Biden na Zelensky, kandi no kuba mukunda yaba inkuru nubwo yavubura amasoko y'amarira mu maso yabo. Nibyo ibyo gupfa azize urupfu rwacuzwe n'abamwanga bikomeje kugorana, ariko ejo bundi Dr. Vary Dmitrievich Soloveyi yahamije yuko arembye cyane mu buryo uwo tubona atari we, ko ahubwo ngo hacuzwe Dopre Ganga, umuntu bahuye neza neza mu isura, intambuko n'imvugo, ugaragara hakagaragaye Vladimir Putin, ubundi inshingano ze zigakorwa n'abandi. Ibi benshi babyamaganiye kure bati iki kigabo uretse ibipapuro ndatamashuri ndetse n'ururimi rusize umunyu, ariko ubundi mu mutwe hatemba amazi gusa, uretse gukwiza ibihuha gusa kikananga Vladimir Putin. Icyakoza kwa Vladimir Zelensky na Joe Biden bakomanga gatoki ku kandi bagasubiramo indimbo ya Urban Boys bati bibaye. Nyamara nubwo ibi ngibi byose ari byo mu ntangiriro z'ukwezi kwa 9 mu mwaka 2023, ku itariki ya 6 y'ukwezi kwa 5 mu 2022, Alexandre Kateb washinze inzu rurangiranwa mu bushakashatsi yitwa The Multipolarity Report, akaba umuhanga mu bukungu, amayeri y'ishoramari n'umujyanama muri politiki z'ubukungu, tudasimbutse yuko ari umwarimu wa kaminuza duteye amatsiko binyuze mu nkuru ye yahaye umutwe igira uti Who could replace Putin? Ni inkuru yibaza guwasimbura Putin, nyamara abarusiya ntabwo bari mu bihe by'amatora, nabwo amakuru ku buzima bwa Vladimir Putin ntabwo yaremaga agatima bamukunda. Icyo gihe COVID-19 yavunaga ibiti igasatura amabuye, maze ishusho ya Vladimir Putin mu ruhame ihinduka imboneka rimwe nk'ingwe mu mugi rwagati. Igihe kinini yakimaraga mu nyubako abamo ibarizwa Inovo Ogarayovo, uburinzi bwe bwikubye kenshi ku buryo abasore bo muri FSB bose bamucungiraga hafi cyane, bamwe batangira gukeka ko COVID-19 yarimo imujegeza biganisha kugupfa. Ubwo kandi ni nako intambara ya Ukraine yari gitangira. Sir Richard Dyerloff wahoze mu buyobozi bw'abatasi b'Abongereza babarizwa muri MI6 nawe yatumye bakeka ko Vladimir Putin amerewe nabi. Muri ibyo bihe kandi ni nabwo haje amakuru avuga yuko Vladimir Putin amerewe nabi na kanseri yitwa tiroyide. The New York Post, ikinyamakuru cy'Abanyamerika cyasubiyemo amagambo yavuye kuri Telegram ikoreshwa n'uwita General SVL, avuga yuko ari umuntu wabaye hejuru mu butasi bw'Uburusiya, ndetse yewe yuko nta kuritoya cyangwa seri nini ryo kwa Vladimir Putin rimucika. Uyu yari yavuze yuko Vladimir Putin yaguranye inama y'amasaha 2 na mugenzi we Nikolai Petruchev, umunyamabanga w'akanama gashinzwe umutekano w'Uburusiya, agamije kumuragiza ubutegetsi mu gihe ubuzima bwe bwari bugiye kuragizwa abaganga bagombaga kumubaga. Nibyo amakuru ku buzima n'urupfu rwa Vladimir Putin yagiye kwirakwizwa hani n'abifitemo inyungu, ariko nanone si ingingo yo kwitegereza duhumirije. Gupfa cyangwa se kuva ku butegetsi byaba bisobanuye guhinduka kwa politiki, gisirikare n'ubukungu mu Burusiya, kandi zingaruka zose zagera hose ku isi bijyanye n'uwamusimbura. Gutekereza ibi ngibi Vladimir Putin akiri ku butegetsi nabyo byagufasha kumva neza imikorere y'Uburusiya, ndetse n'uburyo ubuhangange bwabwo bwivanye munsi y'urupfu, none ugasigara uzi hafi ya neza uko byagenda mu gihe Vladimir Putin yaba adahari. Mu myaka ya mbere ya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete, kugena ufata ubutegetsi inyuma y'undi byacaga mu nzira z'intambara n'amahame atoroshye kubera icyitwaga Politburo, kugeza ubwo mu 1961 Nikita Khrushchev agisimbuje CPSU, ariko nabwo byakomeje kugorana. Ubwo yageraga ku butegetsi mu mwaka w'2000 Vladimir Putin yubatse politiki ifite igice cy'isura gisa nk'ikorwa mu burengerazuba bw'isi, maze yubaka ishyari cigatuwe n'abantu bamize bungura amatwara ye, yizengurutsa abantu azi kandi nabo bamuzi neza, ategura inzira zimutinza ku butegetsi, byose agamije kuzahura Uburusiya ngo buve ku bupfukamiro aho bwatuwe n'isenyuka rya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Kugera kuri ibyo neza Vladimir Putin yakoze, yanakoze impinduka mu itegeko nshinga rivuguruye ryasize ryashyizwe mu 1993. Iri ngiri ryajugunywe muri wese, none uhagarura irishya ndetse n'irya kera mu bihe by'Abasoviyete
rigena yuko kubaho no gupfa ku Burusiya bijya mu biganza by'agatsiko gato yakibumbiye mu kitwa inama y'igihugu y'umutekano. Ni inama yari yarabayeho mu 1992 ariko yingiye yasaga nk'imbwa itagira amenyo. Gusa ariko iyi nama yabaye impinduka zikomeye hagati y'ukwezi kwa gatatu n'ukwezi kwa munane mu mwaka 1999 ubwo Vladimir Putin yayoboraga mbere yo kugirwa ministri w'intebe. Magingo ya rero iyi Security Council cyangwa se inama y'umutekano bamwe bita Shadow Politburo isa na Politburo yo mu bihe bya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete, ariko iyi ngiyi ifite imbaraga z'umurengera yahawe na Vladimir Putin. Iyi nama igizwe na chairman w'inama, ikagira abanyamuryango 12 bahoraho ndetse n'abandi 17 badahoraho. Aba bose ni abantu 29 benshi muri bo basangiye kuba bararonse ibihe bibahundagazamo ubwenge n'ubwema bw'ubutasi ndetse bakaba bikenyeje amayeri ya gisirikare. Nibo ruziga ruzengurutse Vladimir Putin, ni abajyanama mu byemezo byose afata, ni abarinzi ku buzima bwe n'ubw'igihugu, nibo batekerezwa muzamusimbura. Gusa bamwe muri aba ngaba ntabwo ari imboni za Vladimir Putin bavamo wamusimbura nubwo arabizerwa. Bityo hakaba agatsiko gatoya cyane bamwe bahaye akazina ka Siroviki, ijambo ry'Ikirusiya risobanura umuntu wari we wese cyangwa se urwego rufite ububasha bwo gukoresha intwaro. Mu yandi magambo bitwa abagabo b'abanyembaraga, bamwe bakunda kubita barindwi bashingiye ku rutonde rw'abiswe Seven Angel of Vladimir Putin. Abandi bongeraho yuko iyi Siroviki igizwe n'abantu batanu aho kuba barindwi. Ariko se abo ni bande? Chuti bakundwa, na amazina y'abagabo barimo Sergei Shoigu aka the Soldier, hari Dmitri Medvedev aka the Deputy cyangwa se umwungiriza, hakaza Nikolai Patrushev aka the Double, maze ubwo hakaba hari kandi na Alexander Bortnikov aka the Siroviki, na Mikhail Meshustin aka the Shinovnik. Uranumva n'abandi? Abase ni bantu ki bakoze iki ku buryo aribo basimbura bwana Vladimir Putin? Ndacyari Anastase Tuyishimire, ntimujye kure. Nikolai Patrushev uyu bamutazira umwungiriza, yabaye umunyamabanga mukuru w'akanama k'umutekano kayoboye Uburusiya kuva mu 2008. Uyu yanabaye diregiteri w'ikigo mpaka ibindi mu butasi cya FSB cyaje gusimbura KGB. Uyu mugabo ari muri kaminuza nibwo yamenyanye na Vladimir Putin, babanaga muri KGB. Bwana Patrushev aherutse gutangaza yuko intego yabo mu burengerazuba ari ugukoresha Ukraine mu gushyira hasi ubuhangange bwa Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Uyu abitegereza neza bamugira umuntu wa kabiri w'umunyembaraga inyuma ya Vladimir Putin, ndetse banasangiye inzira zabaganisha ku gasongero k'imbaraga mu Burusiya. Uyu mugabo w'imyaka 70 mu mitsi yatemba mu butasi, yatangiye kurya no kunywa amakuru mu 1970 ubwo yinjiraga muri KGB, ndetse abo umuyobozi wungirije wa FSB mu 1998 kugera mu 2008 Putin amugira uyoboye akanama k'umutekano. Ni inshuti magara ya Vladimir Putin, ndetse baziranye mu gihe cy'imyaka irenga 50, na cyane ko bose bavuka mu gace ka Leningrad yaje kuba St Petersburg. Aba bombi bahinduwe abatasi bakomeye kubera Yuri Andropov. Uyu niwe mucurabwenge w'ubutasi bw'Abarusiya, yatangije kuva mu 1967 kugeza mu 1982 ubwo yabaga perezida wa Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete, akaza gupfa amaze imyaka 2 gusa ku butegetsi. Niwe watumye ubutasi bw'Uburusiya bukomera ndetse buranatinywa. Ni nawe werekanye uburyo abatasi bavamo abayobozi beza. Uyu Petrushev rero abonwa nk'umusimbura w'ibanze wa Vladimir Putin mu nzira zose zavana Putin ku butegetsi. Uyu nguyu akaba akiri ku mwuka w'abazima. Uretse gusangira inkovu z'imiringa, amara n'ibitwenge by'ahashize, uyu ni umugabo wumva neza ururimi rwa Vladimir Putin, ndetse banasangiye kwanguru n'uko bwiyemeze n'ukwikanyiza kwa mu burengerazuba bw'isi. Nkuko mu kwezi kwa kane uyu mwaka yagaragaye mu kinyamakuru cyegamiye kuri leta cyitwa Rossiyskaya Gazeta, abifatira ku gahanga. Uyu nguyu ntabwo ari wenyine ahangaha. Ku itariki ya 16
y'ukwezi kwa mbere mu 2020 Vladimir Putin yahinduye itegeko nshinga ahitagena yuko Dmitri Medvedev ahinduka umuyobozi wungirije w'akanama k'umutekano ku Burusiya. Numwanya utarusanzwe mu butegetsi bwa Moscow. Medvedev numwe mu ncabwenge zibarizwa mu butegetsi bwo kwa Vladimir Putin, akaba umunyamategeko wabyitoje ndetse n'umucinya nkoro mwiza kuri shebuja Vladimir Putin. Uramutse uteye akajijo ku ndangamuntu ye uhita ubona yuko afite imyaka 10 munsi ya shebuja Vladimir Putin w'imyaka 70 wakomeje kumubera icyitegererezo mu rugendo rwa politiki. Gukorana ndetse no kwizerana kwabo ntabwo ari byavuba hangaha, kuko Medvedev yari umufasha wa hafi wa Vladimir Putin ubwo agirwaga umuyobozi mukuru w'umujyi wa St Petersburg. Uko imyaka yabyaraga indi, Medvedev yamize bungura amatwi ya Vladimir Putin kuva kukumenya icyo ashaka atavuze kugera no kukuvuga nkawe. Umubano wabo no guhuza mu bya politiki n'ubutegetsi uzahora wibukirwa cyane ku cyamamare nka Rokirovika ubwo bakinaga gakino gasekeje ariko kuzuye ubwema n'ubwenge Vladimir Putin akava ku mwanya wa perezida akawihera uyu mugabo nawe akawicara kuva mu 2008 kugeza 2012 yungirijwe na Vladimir Putin. N'ubu rero ari imbere cyane mu matekerezwa gusimbura Vladimir Putin, si inshingano azaba ari nshya kuri we na cyane yuko ibiganza bye bigifite amabavu yazo. Ku mazina kaza yumvikana hanaza umusirikare urangiranwa General Sergei Shoigu w'imyaka 66. Uyu nguyu ni ikarita ya gatatu muri uyu mukino wo gusimbura Vladimir Putin ku butegetsi mu byuya cyangwa se mu maraso. Uyabaye umuntu wa hafi cyane ya Vladimir Putin mu myaka 1990 na za 90 ubwo ari ministre ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi, ariko umubanukara neza ubwo yari amaze kugirwa ministre w'ingabo hari mu mwaka w'2012 na 2018 na za 2020 mu Burusiya bwasatiraga intambara ya mbere ikaze muhize heruka kubera ku butaka bw'Uburusiya nyuma ya kabiri yiswe isi yose. Ni umugabo uzi kandi ukunda iby'intambara kuburyo kenshi akenerwa mu gihe cy'intambara zegereje. Bamwe mu basesenguzi bakunda kuvuga yuko uyu nguyu ariwe muntu wa mbere Vladimir Putin ashobora gutega amatwi kurusha abandi bantu bose. Ni umucurabwenge y'ibikorwa bya gisirikare by'Uburusiya muri Siriya, ariko nanone inyenyeri ye ishobora kwaka cyangwa si kazima bitewe n'intambara ya Ukraine. Gusa nanone hari amazina atarayo kwirengagiza gutyo gusa arimo Alexander Politnikov na Mikhaeli Mishustin, kuko nabo bacigatiye inshingano zidahabwa ubonetse wese. Bortoniv ayoboye FSB umwanya umushyira mu nzira zamugira umusimbura Vladimir Putin. Uyu mugabo w'imyaka 70 naye yabaye cyane muri KGB muri Leningrad kwa Vladimir Putin, ndetse bivugwa yuko yamufashaga cyane. Uyu nguyu agihabwa kuyobora FSB mu 2008 yatangije gahunda yo gutunga maneko muri buri nguni ndetse na buri gisata cy'ubuzima bw'Abarusiya, ku buryo n'urose nabi ku butegetsi bwa Vladimir Putin inzozi ze bazibona byaba ngombwa akanezizira. Magingwa ya umuhungu we ni umuyobozi wa VTB Bank yakubiswe n'ibihano bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyo kimwe na se. Ibi byose nubwo bimeze bityo, ni mu gihe Mashustin Putin yarageje iby'imisoro n'amahoro mu 2020 bigatungura abantu kuko atarazwi cyane nawe ari umuntu kutirengagizwa. Uyu nguyu ni w'itegeko nshinga ry'Uburusiya rigena yuko yahita asimbura Vladimir Putin mu gihe cyose amagara ya Vladimir Putin yaba atamwemera gukomeza inshingano bihoraho cyangwa asapfuye bitunguranye. Gusa ariko mu mateka y'Uburusiya bwa vuba yewe no mu bihe bya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete itegeko nshinga ntabwo ryagiye riba igikuta imbere y'umutegetsi ushaka kugira impinduka akora, by'umwihariko guhana ahantu ubutegetsi hagati y'uruziga ruti rw'abasanganywe ubutegetsi. Mu kugena uzasimbura Vladimir Putin dushatse twakwiyoroshya kuko ahazaza hahishe byinshi bishobora no kuvumbukamo amacenga masa cyangwa se gutungurana. Abagabo ni benshi bakomeye kandi n'abandi bakorera inyuma y'igihugu, ariko ejo bavumbukamo umusimbura mwiza wa Vladimir Putin. Ibi ngibi ntabwo byaba igitangaza kuko amateka atwereka adahisha ko Vladimir Putin ubwe ntawe mutekerezaga nkugana mu nzira za Kremlin mu myaka 1990. Nanone ubu ngubu niwe muyobozi w'igitangaza kandi uyoboye igihe kinini nyuma ya Joseph Stalin. Muri amazina rero
bamwe bongera kuri rutonde hahita hazamo Igor Seche w'imyaka 61 uyobora Rosneft. Inyandiko z'ubutasi bwa Amerika zimwita The Grey Cardinal of the Kremlin, n'umuyobozi w'imishinga y'amavuta ndetse akaba umwe mu bategetsi bake yabakize bizwi cyane mu Burusiya. Bidatandukana n'abandi, uyu nguyu Seche na wakomoka muri Leningrad yaje kuba ndetse yungiriza Vladimir Putin nka ministre w'intebe mu 2008 na 2012 nyuma yo kumuyobozi wungirije w'ingabo. Uyu rero kuri bamwe nuko kuko iburyo kwa Vladimir Putin wamugize inshuti ya Somambike kuva mu 1990 kuyobora ibitoro bikabiri mu byamugize umuherwe. Ndetse kubera ibihana mahanga akomeje gusuka ku Burusiya, abafaransa bafashe ubwato bwe buhagaze miliyoni 120 z'amadolari ya Amerika. Kuri rutonde turahasanga kandi umugabo w'imyaka 67 uyobora ubutasi bwo hanze y'Uburusiya, Musée Sergei Narishkin. Ni umuhanga mu bukungu binyuze mu mahugurwa, ariko icyazi neza nacyo kikamumenya wese ni ubutasi. Uyiganye na Vladimir Putin ibyo kuneka ni mu gihe byo gutatura Uburusiya hanze yabwo byabiyoboye kuva mu 2016. Ni umwe wagaragaye mu mashomo y'itangira ry'intambara ya Ukraine, usebyo na Vladimir Putin kuri televiziyo nyuma yo kuryimenwa. Putin ati wavugana ubwema kandi udategwa. Ni nawe wagiye inama Vladimir Putin yuko babwira abaturage ba Ukraine ko aho bikunda bazajya bakira ingabo z'Uburusiya nk'abacunguzi babo. Sergei Ivanov w'imyaka 69 ni umuntu wihariye wa Vladimir Putin, ndetse we nahawe inema yo kumubera aho atari mu bihe byose. Ni inshingano zitaje nk'impanuka kuko ku ntebe y'ishuri yari inshuti ya Vladimir Putin, ndetse ubushuti bw'aba bombi bukomereza muri KGB aho yamwungirije yongera kumwungiriza no muri FSB hari mu 2001 amugira ministre w'ingabo. Uyu nguyu yari mu bashyigikiye ibikorwa bya gisirikare by'Uburusiya muri Ukraine, ndetse hakanye byo kuroga intasi yatorotse Uburusiya bwana Alexander Tivinenko. Mu 2006 yari agiye kumuvugaho akagira ati ntacyo yari cyo, ntitwitaye ku byo yavugaga cyangwa yandikiye ku gitanda cy'abapfu. Uyu nguyu nayo kuva Uburusiya bwatangiza intambara muri Ukraine ari mu bihano. Dimitri Logonze w'imyaka 58 umuyobozi w'ikigo gikuru mu bijyanye n'isanzure cyitwa Russia Special Agents Les Cosmos, n'undi mwoga bahagaze mu myanya y'abavamo umusimbura Vladimir Putin. Uyu nguyu yigeze kungiriza ministri w'intebe, yabaye ambasaderi muri NATO mu 2018, akaba aribwo yahawe inshingano akora none. Azwiho gukunda ndetse no kurengera abanyamuke b'Abarusiya babarizwa mu bihugu byiyomoye kuri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Nkaho mu 2015 yigeze gutangaza ibimodoka byabo bya gisirikare bidakenera visa ngo bijye aho bishaka, ati tanks don't need visas. Sibyo gusa, yigeze kubwira abo muri NASA ya USA ku Burusiya ari bwo bufatiye runini station mpuzamahanga y'ibyogajuru ko nibikomeza akanyaru n'agasomborotso bizamura akajinya na kajinyori maze bakayica umugongo ibyogajuru byabo bizashirira hasi. Uyu nguyu anateganya kuvana Uburusiya muri uyu muryango ubuza abafite ibyogajuru kubera ko abo mu burengerazuba bw'isi batumva neza impamvu batangije intambara kuri Ukraine. Urutonde rw'abasimbura Vladimir Putin ndusoreje kuri Vyacheslav Volodin, ni umugabo w'imyaka 58 uyobora Duma cyangwa se Inteko Ishinga Amategeko y'Uburusiya. Ni umwe mu basiloveke bato wabaye umufasha wa Vladimir Putin mu bya hafi by'umwihariko, akaba ari muri kompanyi z'amatora aheruka. Nawe hari abatekereza yuko Vladimir Putin amubonamo umusimbura wo mwiza. Nyuma yo kumva ayo mazina yose, ubwo nsubije n'abandi bajyaga batekereza bati buriya umuti mwiza wo gusoza intambara ya Ukraine cyangwa se gutsinda Uburusiya ni ukwica Vladimir Putin. Uretse kuba arinzwe kurusha undi mutegetsi uwo ari we wese ku isi,